Spirulina cyangwa spiruline ni algue ihingwa ahantu hatandukanye mu isi hagamijwe kubona ibyubaka umubiri rwatsi vegetative protein. Spirulina iri hariye ihinduka ibiryo byihariye kuri byinshi umubiri w'umuntu ukenera ku kigero kitagerwaho n'ibindi biryo cyangwa ibiribwa byinshi, kandi igakoreshwa mu nganda zitandukanye kubera ibiyigize. Ni ibiryo bikungahaye cyane ku ntungamubiri health food and nutraceutical, ikaba n'inyongerera mirire food supplement. Reka duhere ku mateka n'ibisobanuro byimbitse kugira ngo ubashe kumva neza uburyo ukwiye kumenya spirulina byanze bikunze. Natangiye mvuga ko spirulina ari algue. Ugendekereje mu Kinyarwanda wenda wavuga ko ari nk'ikimera wagereranya n'urububi mu miterere, ariko algue ni ibinyabuzima bikoresha zuba rwatsi photosynthesis, aho ingufu zituruka ku zuba ibyo bibasha kuzihinduramo iz'ibinyabutabire. Biomass ya algue irimo ibice bitandukanye bifite imiterere n'imirimo itandukanye. Siyansi y'ibijyanye n'utu tunyabuzima algal biotechnology izigabanyamo amoko atatu. Hari algue udashobora kubonesha amaso, bigasaba gukoresha indorerwamo zifashishwa mu kureba utuntu duto cyane. Izo nto cyane gutyo zikitwa microalgae cyangwa microalgae. Hakabaho izindi noneho zo mu cyiciro cya algae ushobora kureba n'amaso ishusho yazo ukayibona, ni macroalgae cyangwa macroalgae. Hakaza icyiciro cya gatatu cy'utu dukoko duto cyane two mu bwoko bwa bacteria bita algae y'ubururu icyatsi, blue green algae cyangwa cyanobacteria. Algae y'ubururu icyatsi nicyo kiraro cy'ubwihindurize hagati y'ibimera na bacteria. Ikindi kintu gitangaje ni uko algae ari byo binyabuzima bitanga umwuka wa oxygene mwinshi ku isi, ubarirwa ku kigero cya 70%. Kugeza ubu icyerekezo nyamukuru cy'ibinyabuzima bya algae kenshi wowe wabona gutyo gusuka byita urububi, ni ibiryo bikungahaye cyane ku ntungamubiri, inyongerera mirire, imiti, ibirungo by'ubwiza no kwisiga, ibicanwa biofuel. Algae ishobora gutanga ifumbire ituma ibimera bikura neza, ikifashishwa mu gutunganya amazi yanduye nyuma yo gukoreshwa, igatanga ibikoresho fatizo byifashishwa mu nganda ndetse n'ibindi bitandukanye. Nabibabwiye rero tugitangira, algae ihingwa ku bwinshi imihanda yose y'isi hagamijwe kubona intungamubiri rwatsi ikitwa spirulina. Ni imwe nyine muri algae zizwi cyane kandi igakoreshwa mu nganda zitandukanye kubera ibiyigize. Spirulina yo rero yihariye ukwayo, iri mu bimera bizwi ko byabayeho kera cyane mbere y'ibindi kuva mu myaka miliyari 3,600,000,000 ishize. Ubwo ikaza ityo n'ubundi mu bimera bya mbere byatumye habaho igihu cya oxygene byagiye bibyara binyuze muri ryakoresha zuba rwatsi cyangwa photosynthesis twagarutseho, ni nabyo byatumye habaho imihindagurikire y'ibinyabuzima kugeza uko tubiza ubu. Spirulina iboneka cyane mu biyaga by'ahantu hari ubushyuhe buringaniye, ikungahaye ku ntungamubiri zitandukanye umubiri ukenera kugira ngo ubeho neza. Umuntu yavuga ko ari kimwe mu biribwa cyujuje ibyangombwa byose mu kurwanya imirire mibi. Spirulina yagiye iboneka kandi ivumburwa mu bice bitandukanye by'isi no mu bihe bitandukanye nyine. Twavuga nko mu gihugu cya Chad muri Afurika. Nubwo spirulina imaze imyaka myinshi cyane, inyandiko nyinshi zigaragaza ko yavumbuwe bwa mbere n'umuhanga mu bya siyansi wo muri Espagne Hernando Cortes mu mwaka w'1519, ari kumwe n'amatsinda y'abagenzi be b'abakonkistador bishoye mu ngendo zitandukanye zo kuvumbura ibindi bice by'isi bava mu Burayi. Cortes akigera muri Mexique, ahari hatuwe n'abaturage kavukire baho b'Aztec, hafi aho yahabonye ameza baririyeho. Mu byahaririwe hari ibisigazwa bya spirulina atarazi ibyo ari byo, ni mu bibaya bya Texcoco muri Mexique naho yayivumburiye atangira kumenya ibyayo. Naho mu mwaka w'1940 umufaransa Pierre Louis d'Angier wari inzobere cyane mu bimera yasohoye raporo ivuga ku cyitwa die cyagereranywa n'umugati ukoze mu ifu ya spirulina. Ibyo bikaba byarakorwaga n'abaturage bo mu gace ka Kanembu hafi y'ikiyaga cya Chad. Yatunguwe cyane n'uburyo ibyo byari ibintu bikomeye, asanga byarimo ibanga ryo kugira umubiri mwiza n'ubuzima buzima kuri aba baturage, kandi kikaba cyari n'ibiryo nyamukuru ku bishuhe flamingos bijya gutera nk'imisambi biba cyane hafi y'inkombe z'amazi magara tuje. Nuko umufaransa Pierre d'Angier yavumbuye ibyiza bya spirulina nyuma yo kumenya no kuvumbura kuretse ba baturage izi nyoni nazo zari zibayeho neza zitunzwe n'iyi spirulina. Undi muhanga mu bumenyi bw'ibimera witwa Jean Leonard nawe yashyigikiye ibyavuzwe na Pierre d'Angier, maze abantu hirya no hino batangira gucuruza spirulina kugira ngo babone inyungu zayo. Uruganda rwa mbere rutunganya spirulina rwitwaga Sosa Texcoco rwashinzwe mu 1969 n'Abafaransa. Muri iki gihe Robert Hendrickson niwe muhanga uzwi cyane kuri spirulina biturutse ku bitabo byinshi yayanditseho, cyane cyane icyo yise Earth Food Spirulina cyaje kuvugururwa ku izina rya Spirulina World Food, How This Microalgae Can Transform Your Health and Our Planet. Ugenekereje spirulina ibiryo by'isi, uko algae nto cyane ibasha guhindura ubuzima bwawe no mu bumbi dutuye.
Robert Hendrickson ni nawe waje mu bambere baguye cyane ubuhinzi n'ubucuruzi bwa Spirulina cyane cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahagana mu 1970. Mu bijyanye rero n'intungamubiri ziboneka muri Spirulina, iyo ifite ibintu bitangaje kandi mu buryo bwinshi bishobora gufatwa nk'ibiryo byiza. Irimo ibintu bidasanzwe cyane cyane intungamubiri zizwi mu bindi biribwa, ibimera, ibinyampeke n'amoko atandukanye y'ibyatsi. Mu byubaka umubiri protein, Spirulina yifitemo ibiri ku kigero kiri hagati ya 50% na 70%. Naho ibivumbikisho lipids ndetse na acid turuka ku bivumbikisho fatty acids biri mu kigero cy'amagarama 3 na 6 muri garama 100 z'ifu ya Spirulina, ikabamo ibitera imbaraga carbohydrates ku kigero cy'amagarama za vitamine, imyunyungugu, ibikatse cyangwa fibers ndetse n'ibindi. Kugira ngo wumve uburyo Spirulina iyo bigeze nko ku ngingo y'ibitunga umubiri protein zihita bagatangaza nuko nk'ibiryo ibiboneka muri Spirulina bingana n'ibiboneka mu magarama 500 yose y'inyama. Mu bindi twanavugamo nk'ubutare iron bungana n'ubushobora kuboneka mu bisorori 3 bya ipinari, bitakugezaho ingana nk'iboneka muri karoti 18, vitamine A ingana n'iyaboneka mu biyiko 3 by'ingano zidaseye, potassium nk'iboneka mu bisorori 3 by'umuceri, calcium nk'iyaboneka mu birahuri 3 by'amata, Gamma-linolinic acid nk'iboneka mu mashereka. Muri make Spirulina ihingwa cyane kandi igakoreshwa nk'inyongera y'imirire ku isi. Spirulina ishobora kuribwa nk'ibinini, tablets cyangwa capsules cyangwa nanone ari ifu, powder. Ikoreshwa kandi nk'inyongerera mirire y'ibiryo by'amatungo mu bworozi cyane cyane bw'amafi. Turebye noneho ku byiza bya Spirulina mu gihe twahitamo kuyihinga, noneho tukayigereranya n'ibindi bihingwa ku butaka tuvanaho amafunguro yacu. Spirulina nk'igihingwa gikungahaye cyane ku ntungamubiri kandi cyororoka vuba. Itanga ibitunga umubiri proteine ziruta inshuro 20 zava kuri arimwe ya soya, inshuro 40 zava kuri arimwe y'ibigori, n'inshuro 200 zose zaturuka ku nka zororewe kuri arimwe. Mu bindi mwigereranya muri ubwo buryo, nk'ubwo Spirulina ikoresha amazi make kurusha ibindi bihingwa. Spirulina ikenera 25% gusa by'amazi akenerwa na soya, 17% byakenerwa n'ibigori, na 2% gusa byakenerwa n'inka mu bworozi. Mu bijyanye no gukoresha neza ingufu, Spirulina ikenera nke. Nk'ubwo dufashe urugero kuri soya, iyi ikenera ingufu zikubye 5 kurusha Spirulina, ibigori bigakenera izikubye 2 kuyirusha, naho nk'ibinyampeke bagaburira amatungo ibyo byo bigakenera ingufu nyinshi 100% kurusha Spirulina. Naho mu bijyanye no gutanga umwuka wa oxygene, muri rusange ibiti bisanzwe bifata COD iri hagati ya toni 1.4 mu mwaka kuri hegitari, mu gihe nyamara Spirulina yifata irenga toni 6.3 mu mwaka kuri hegitari imwe. Ahasigara kwibaza ute se Spirulina iyo ngiyo mu gihe waba harahuhuriye nayo koko wayikoresha iki, kandi ute ese urayirya, urayinywa, biragenda bite? Ibibazo nk'ibyo mu biribwa bibaho. Ikizwi neza ni uko ubwo kimwe mu biribwa by'agaciro n'akamaro k'umubiri wawe uhuye na Spirulina ubwo uba ubashije kugikozaho ibiganza. Spirulina ishobora kuribwa ari ifu cyangwa ikaribwa ari ibinini. Ifu kuva ku kayiko kamwe kugera kuri 3 ku munsi, igashyirwa mu mitobe, amazi, yaourt, isupu, umuceri ndetse n'ibindi bitandukanye bitewe n'icyo ushaka kuyiryamo cyangwa kuyinywamo. Naho mu gihe wabona Spirulina ibumbije yarumishijwe, icyo gihe bigaragara nk'ikinini gisanzwe, ni ukuyinywa uyemera nyine nk'ibindi binini byose. Tugana no ku musozo, ariko nizera ko wanasobanukiwe na byinshi kuri Spirulina. Reka ngaruke noneho ku rutonde rw'ibyiza bya Spirulina ku buzima bw'uwayiriye cyangwa uwayinyoye. Izo ngizo ni nyinshi, ni ingirakamaro cyane, ni urutonde rurerure. Kuyinywa cyangwa kuyirya gutyo bituma umubiri wawe wongera ubudahangarwa. Uwayifashe ntahura n'ibibazo byo kubura amaraso, imurinda kurwaragurika. Spirulina igatuma ingingo z'umubiri we zikora neza, ikaringaniza amavuta mu mubiri, irwanya umunaniro, yirukana imyanda mu mubiri, bigatuma ugarura imbaraga n'itoto. Ku by'umwihariko Spirulina ni nziza ku bakinnyi, aba sportif cyane cyane nk'abirukanka. Ifasha abasaza n'abakecuru kubaho neza mu zabukuru, ikanafasha mu kurwanya imirire mibi ku kigero cyo hejuru. Spirulina ntabwo ari ikiribwa icyo ari cyo cyose cyangwa ngo ihindurwe ikimera cyo kwirirwa hari ugira icyo ayishyashyarizaho. Irazwi mu bushakashatsi mpuzamahanga. Kugeza ubwo Spirulina yanatangajwe n'umuryango w'abibumbye ubwawo mu nama yigaga ku biribwa ku isi mu 1974 nk'ibiryo byiza kuri ejo hazaza ha muntu. Naho ishami ryawo ryita ku buzima ritangaza Spirulina nk'igicuruzwa n'ikiribwa cy'ingirakamaro ku buzima bw'abantu, mu gihe UNESCO na ishami ryawo ry'uburezi, ubumenyi n'umuco naryo rifata Spirulina nk'ibiryo bya hazaza. Naho ibigo bitandukanye nk'iby'ubushakashatsi ku isanzure birimo iby'Abanyamerika n'Abanyaburayi
bigaragaza ko spirulina ari ikiribwa cyakwifashishwa cyane n'abakora ingendo mu isanzure kuko kungano nto gusa yayo baba badashobora kugira ibindi biribwa byinshi bakenera kandi bakabaho neza. FDA yo yemeje ko ari imwe mu nkomoko nziza z'ibitunga umubiri protein. Umuryango w'abibumbye kandi wanashyizeho ishami rihuriweho na za leta rishinzwe ikoreshwa rya spirulina mu kurwanya imirire mibi. Spirulina ni igihingwa gikungahaye cyane ku ntungamubiri. Ni uburyo bworoshye butangiza ibidukikije ngo hakoreshwe imiti yica ibyatsi cyangwa yica udukoko n'ibindi bikoresho byangiza ibidukikije. Spirulina iyo yumishijwe n'izuba icyo gitanga imbaraga zidasanzwe ikagira uburyohe buhebuje. Mu nama mpuzamahanga y'ibiribwa mu 1974 umuryango w'abibumbye washimye cyane spirulina ugaragaza ko bishoboka ko ari ibiryo byiza by'ejo hazaza. Spirulina yitwa ibiryo bihebuje kubera ko intungamubiri zayo zifite imbaraga kurusha ibindi biryo. Byinshi mu ntungamubiri z'ingenzi zikenerwa n'umubiri wacu iby'ibanze biboneka muri spirulina. Ikiyiko kimwe cya spirulina kiruta kuri ibisorori by'ibindi biryo byinshi mu bimenyerewe. Naha dusoreje iki kiganiro twagarukaga cyane kuri alge yitwa spirulina n'ibyiza byayo. Ariko se nyuma y'ibi byose spirulina yaboneka ite? Ese mu Rwanda irahaba? Wowe hari aho yize utubwire. Birashoboka ariko ko hari aho yabiri dukurikije n'amakuru twabonye kuri murandasi. Hari zimwe mu nyandiko mbona zanditswe n'umuhanga w'umunyarwanda zivuga kuri iyi spirulina. Naha dusoreje ariko spirulina tuzongera tuyigarukeho.